umva se mwana wandangiye kunayo ahantu ngiye mwana. Ubwo ibyo nibyo bitumye umpagarika. Ngiye uri kubona ndi icyapa ngewe. Nyagasani. Nina nubwo wandangiye. Kugira wagicucu uri kubona ngiye ndi icyapa. Jesus is Lord. Angira wewe w'Imana mwana. Inka yanjye. Mbase yewe salama simuvane aruvambara kwa kivambara kagutamika ivu mu kanwa. Uriye mwuno muhanda uranyita umuvandimwe wanjye wombonye umuvandimwe wawe. Isi yahindutse. Nibi twita ibintu bitesha umuntu gute. Fresh kabisa. None se mwana. Nyine naringiye ahantu ariko se nakubaza se mwana. Ubaza iki se sha? Okay nyine ndagira ngo ndane. Karangira arangira umunsi bwo wasezerano wambisirewe. Birika kunuka gutyo ukandangira. Akunda kurangira nandi icyapa. Jesus is Lord. Okay nyine ngiye ubundi nashakaga kukubaza. Kavumbura ibyo fumfura wa muginga we. Urabona kwa Poda kwiyamya muginga. Iyo misazi kaguca amazuru. Ngiye wahereye ukajya ngo ugiye nta munwa ngira. Okay, ngo none ugenda wibaze kandi ngo ngiye nanagiye. Umva kama matini wa muginga we. Hey! Nyine mwana nyine ndwanaho nyine. Gusa nawe ugiye wavugiye gute kumbwira ngo ugiye ngo murangire ngo nigendere. Kagendesha umunwa kagendesha amazuru kagenda ujya mu kanyaro. Wandangiye cyangwa ukabyihorera. Pastor, but this is when you want to use your life. Muspita mana yanjye. Umva se mwana wandangiye kunayo ahantu ngiye mwana. Ubwo ibyo nibyo bitumye umpagarika. Ngiye uri kubona ndi icyapa ngewe. Nyagasani. Nina nubwo wandangiye. Kugira wagicucu uri kubona ngiye ndi icyapa. Jesus is Lord. Angira wewe w'Imana mwana. Inka yanjye. Akaniza mukene igende. Simwana cyenda shaka. Sabunda bikinze ndarangisha. Nta amafaranga ngira nta mayinite kuri telefone. Gusa ndabazana. Kapfe kugenda nyine ubwo nako. Kugenda genda sha. Hari gihe nawe uzahura n'undi reka nigende ntabwo ndaburumba. Wa muginga we. Mbase yewe salama simuvane. Aruvambara kwa kivambara kagutamika ivu mu kanwa. Uriye mwuno muhanda uranyita umuvandimwe wanjye wombonye umuvandimwe wawe. Isi yahindutse. Kusirako abaswita binakuba tukana hasi mani mubwo mpoye iki. Cyo mbibere nigendere. Akose mva se mani. Aso umva waretse nkakubaza. What? Uje ndebera nk'ibi twita ibintu bitesha umuntu gute.
yewe we ntabwo nzongera kugaruka mu mudugudu w'umutima komedi kabisa ntabwo nzongera kubaza binkozeho